Haya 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 reka dutangire reka dutangire amarushanwa neza cyane hano muri kumwe n'abatumirwa benshi cyane harimo MC Kajuga giye kuyobora ino match giye kubera hano hantu sinzi ngo biragenda bite hagati yiba umuntu ubona no kwikwiriye kwiga n'indi rwose wagira ngo iyi ari ibiryo byigira hanze y'ikibuga ariko sinzi ngo biragenda gute harimo abashoramari benshi cyane harimo umushoramari bita Rudomoro nuwo bita Ariane umushoramari cyane hano rwose bemeye gushora batereka dushora abantu kabisa kuko ni ibintu bapanze igihe kinini cyane hano ni ku stade food processing hano tujye gukora match cyane ikomeye cyane ndabona ikibuga gitunganyije neza sinzi ngo biragenda bite hagati ya bastare hano ngo nabavuga amazina batari baza kuko tubabaza n'ubushobozi bwabo bafite ndababona bari kuza sinzi ngo Yaya ndabona undi wibawunza hano ndabona bageze hagati mu kibuga bari kwiyerekana neza cyane sinzi ngo match zimeze haya haya ndabona hano rwose hari umusore wibogari niko navuga bamwita Joriji yakoze ibigwi byinshi cyane hano rwose cyane baramuzi ngo yigeze guhangana mu mashaka mpuzamahanga ipari mu bufitiri ariko ngo mu kurya yaje ari uwa mbere sinzi noneho ngo ara kwara gute turafata igihe tuze kubakira kabisa turebe ndabona suza abafana neza bwati ngenda shoboya hangaha make ndayitobora nta n'umwe muntu wanduje kujya hano rwose kuko amasahani ariye ni menshi cyane amasahani 75 ambwaho hano stade iremera bari bamuzi neza cyane reka dutangira nawe yivuga tubwire ibigwi bye n'amazina ye nyakuri atari jore jewe nta n'andi mazina afite ku ruhande musore bakwita nde ah murakoze cyane byose y'ubuzima Uzima Joriji nkaba mbona uje mu mashango yo kujya ese ko tubona koko ibiryo ujya situza ahantu bijya ndabona wagira ngo indifatanye n'umugogo ariko ntacyo sinzi uro waba ufite ibangagiye watubwira ibiryo ni witaho bijya ahubwo wite kuri kubirya kuko niwe uhangaha ufite akamaro hari ubwo mbona ubirya ntawe uhareka nawe twemere ko ufite ibangagiye tukura kuri match waza kwitwara gute musore wanjye kuri match uburyo ndaza kwitwara rwose byagutungura cyane ubu ngubu sinabahishura ibanga ryanjye kuko iyo ngiye kurya mbanza kurya nk'ikiro cy'isukari kugira ngo nze kuba nshonje cyane haya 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 reka tube tugiye kundi musore gusa sinzi ko biri bugende neza nimburi buza gutsinda ahangaha ndabona undi musore kabisa ubona wagira ngo ni ngunda haya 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 ariko none ibintu mbone hano kuri stade processing food ndabona haje umusore uhaze cyane sinzi niba kuko ibijyari bubishobore ndabona wagira ngo numwe mu buzo ku rubangu ndabaje muri Kigali kabisa kuko indafite hano wagira ngo twita abana 15 ariko reka tubatumaze na ibanga ari bukoreje kuko ndabona uhumeka nk'igikeri kimaze iminota 5 kivuye mu mazi inda ye wagira ngo ni iy'ababuranyi kuko ndabona afite umuduri hano wagira ngo ni indanga ya gisupusupu hano akoresha reka tumwegere tumubaze amakuru ye nuko yitwa ndetse ni ibigwi yaba afite muri uno mukino karibu mbona bihita tubwire n'andi mazina yawe ukoresha Nje baranzi bose nitwa mbona bita gutuka muri zamburi umwana wa mukiga mukiga niwe wangishe kurya mushyose inkani by'ibirayi mu mufure wose w'umutobe nka umara mvomesha nje w'umufure wose muri yabarongo baranzi haya mbona bihita ndabona ufite speed no mu kanwa sinzi ngo biragenda bite ariko ndakubaza neza ngakubaza ko mbona uza nkawo wahaze mbona inda yabaye nyarwege aho uyu mukino wawe ushobora maze kurya imiri yose maze kurya ibiro 60 by'ubugari Aya aya mbona bihita ndabona speed up te mukanwa no mu bigo nayikoresha ngo musore buze gukoraho gusa cyaka kubaza mbona bihita ijambo rimwe gusa tukaza dutangira match mbona bihita uno mukiri ufite mi ribanga ibanga mfitemo nuko nigeze gucuranwa no bita tema ariko gaturuka indagi ngakomeza nkarya ku biro 800 byari badushekeye by'umuceri Ambwaho aya aya huko bisanzwe iteka MC Kajuga gutuka muri zamburi cyose asubiye mu byicaro bye saa 3 tugiye gusanya turebe ko numatches zimeze ariko mbere gutangira match ndatwerema tugaragaza abatumirwa kuko ndumva buri wese anafite umuntu umuhagarariye n'umuntu wamuzanye mu muri no murashanwa reka twegere hano nabona ku ruhande rw'umuso hari mukobwa kiza cyane amafura muhondo ni nkwe twa Santiago wajyaga tutse mu buhorandi reka tumwege tubwiye n'amazina ye reka twumva n'amazina ye tubwiye n'umuntu uhagarariye muri no murashanwa reka tubaze tumve aya ya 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 abacishwa ni hano ndabona bahageze sinzi ngo biragenda bite ubushinwa mufite irihe banga ko muna waje ninde muntu waje guhagarariramo yo marushanwa mbona bihita hagarariye n'abashinwa bivuze ngo mbona bihita buriya umubona birihe banga bituma ari butsinwa umukino ndabizi ko ashoboye hari andi marushanwa se mwaba mujyanyemo mu bushinwa wenda kayatsinda
Sawa sawa reka twakira undi musore mbona hano ruguru sindi ngo ariko ntago mutabuka uyu ni umujaji uyu mujaji ratanya twibira tubwe na experience afite muri kano kazi k'umujaji ka food processing amazina yatubwire tubwe na experience afite muri kano kazi cyawe nitwanishimwe pete nyine abantu bashaka abantu bwo kugira ngiye bayoboka bakaza ko mbambazi naza nyine nkaba abandi bakafana nanjye nkareba Yivuze ngura mu mujaje mwiza cyane ngo wigeze gukina no mukino. Ndabona hano hino ku ruhande rw'igaro umusore. Ariko ndabona amaso ntari rwose sinyigo biragenda bite. Nako twamye ngo yazagwe n'iki ariko reka tumwakire na baduguye na haturuka n'igihe ugaturukamo. Kari turakwakira ngo umuna waranga isinzi babara tugari cyakurangaje hano. Okay, ngiye amazina yanjye nitwa Rudomoro naturutse mu gihugu cy'Ubugande nazanye na rura ruzingo. Yizeye ko turi butsinde. Haya, wazanye n'umusore bamwita George ubwo ni George uri kuvuga ngo ni unanitsemo hano. George wamuha amahirwe angana iki gutsina mbona bita kanona mbona ita n'umusore ushinguye bino biryo sinzi ko atari mu rw'amahoro sinzi mbira ko ndyo. George nubwo agaragara nk'umuntu mutoya cyane. Mpambwa ubushobozi bwe ndabwizeye neza kandi cyane. Kubera ko yatangiye akiri umwana yaryaga ibiryo bamusigiye mu rugo. Nge nk'uko bisanzwe ubundi ni ibiro. Wabita Rudomoro yego irirutwara reka turaye macu kuri giye kugenda hanga yaba kinyi babiri reka tubiye kuri podium yanjye hano mu Budage niba nicaye rwose rimwe na rimwe nkore rirondere mu Faransa n'iki byose nageze mu itaje sasa tugiye kureba ukuntu umukino uhagaze hagati y'amakipe abiri ahanga ndetse n'aba manager babiri bahanganye sindi ngo biragenda bite gusa ikintu nababwira nuko uno mukino wateguwe cyane kandi ukaburimo abafatanye ibikorwa benshi cyane udashaje kuvugira ahantu ariko ino match tugiye kureba ukuntu igenda reka twakire abakinnyi ku kibuga ariko banakihagira bamenya amabwiriza abakinnyi karibu mu kibuga rero ndagukubita ikarita y'umuhondo hano ndabona kubongera mukicara neza uko bikwiriye kugira ngo mubanze kuba mwakushowe no match mbere yuko mutangira rero harabanza isengesho rya mbona bihita ndagira ngo murabita bagate isengesho mbere yuko dutangira iki gikorwa cy'umukino kugira ngo ataza kuvunanamo cyane ndetse n'amakarita menshi cyane mbona bihita batangira isengesho ryawe haya mugihe dutegereze isifure ndabona hano uwo bita Jori jaregeye ndabona Jori jaregeye ariko sindi ngo birajya he namwe mundebere mwabafana mwe rwose haya ndabona mbona bihita rege ndabona rwose ubita Joriji mbava ari 12 na zingahe reka turore ndabona match bitegura kwitangira tayari barasifuye match iratangiye reka turore ukuntu match ribuze kugenda hano hantu ndabona mbona bihita navuka wajyaga turanye niyo bita inturo niyikunda voka ariko ndabona amaso nawe wagira ngo ari kujya hano umuntu abita ndabona aregeye ndabona Joriji rwose ku disipurine yitonze kabisa ikibuto ndabona gifuyabona mbona bita ashaka no kubirwanamo mbona bita ikayi turayiga wowe ndabibona ndabona no hasi mbona bita ari kubiharira sindi ngo haya ndabona mbona bihita rwose kabisa wagira ngo sindi ukuntu bimeze ndabona mbona bita ikibuga kimenyereye cyane wagira ngo Joriji kibuga cyane rero sinzi ukuntu byageze kandi niwe muntu n'umuntu ari kubonye tayibona kwa tazo ibigo ndabona hariya umushinwano yitwaye ndabona umushinwa ya celebrate cyane ko ndabona umujaji nawe gatireka je ko bari fayi ngendere ko nta makosa mu tukari muri kara ndabona rwose wa musora ho kugira ngo bigende bite yagiye kwisabira kanimero haya cyangwa utaha mu bushinwa ndabona rwose cinje kandi byageze neza basanga we n'abandi bose cyane bazaba kugira muri iki rwose ndabona agiye ariko ndabona ari guserebura cyangwa nyamukikano umujinwe rwose bamutsinda n'umuntu ndetse ndabona umujaji amaso ari mu kibuga neza ndabona mbona bita ikibuga cye kiyoboye
ndabona mbona bita cyariko ndabona none uwo bita Jorge yatangiye kwataka sindi ko bimeze bite ndabona Jorge kabisa defange ndabona mbona bita kozi kosa rikomeye cyane musifuzi ari bonye ariko ati mukomeje ndaguhana bwa kabiri ndabona mbona bita rwo genda cika intege sindi ko byagenze bite ndabona Jorge guteruye kibuga nako byende batuzi ndabona ahubwo Jorge abonye imbaraga nyinshi cyane zituma depansi no musore bonabita ndabona ikibuga rwose wagira ngo kimeze fresh Jorge ari gukina neza cyane haramanutse Jorge no kubiryo ndabona amavoka byose nicaye kuvubata yaba icyo bita ruvubata bakambwe ndabona Jorge rwose ibondo gyegutse Jorge ati ndagutsinda uva ko baheze ariko agatondo ndabona umuntu nawita rwose ari gutera imisonga ndabona ari kudigida ndabona inda wagenze ndabona rwose umusifuzi agumye kureba cyane sinzi ngo biragenda bite ndabona mbona bita inda iri kujya niyongera z'ukuntu byagenze ndabona mbona bita ajya ngo ni igicuri kimufashe hagese rwose angaha sinzi umusifuzi ndabona ari muteye ubwoba ati biragenda bite mana yanjye noneho ko match ari fair play nkabona hagiye kujyamo ibintu byo guhamagara abaganga ndabona ariko Jorge yatangiye gutegura ikibuga ariko timukiriye ati buhapi ntabwo byemewe ndabona mbona bita ntabwo ukuntu abandi abona rwose ndasinze ukuntu byagenda ubona gutewe ubona kwigaragaza n'ukuntu byagenze mbona bihita ndabona ntazi ukuntu byagenda inda yabaye nyarwege ayaya umusifuzi ati ndabigirane ko mbona wagiye gusa ukuntu mbona bita ndabona gusa mu butaka ndabona mbona bihita rwose sinzi ndabona hari ukuntu ari kwidebora ndabona mbona bita asa muri kuzanza mu kazi ngo byagenze bite mbona bihita garutse mushaje rwose ewe yewe mbona bihita none niye mbona bihita ariko biranza ahubwo gushyira ikibuga cyose n'umusifuzi ndabona rwose ahizeye turayiga sindi ngo bigenze bite mbona bihita none uwo biranze neza burundu ndabona mbona bihita ari kwigaragura sindi ukuntu byagenze ndabona uwo bita Jorge njye ntabwo nava mu kibuga rwose Jorge aragarutse ariko ataka sindi ngo byagenze bite Jorge ikibuga cyose ndabona mbona bihita ari gutitirana sindi ukuntu byagenze ndabona mbona abo umujaji ndabona n'ubwoba bumwishe cyane ndabona umujaji ubwoba bumwishe cyane ati reka nzana amazi hano mwibase turebe ko muramuhita yazazamuka kuko mbona bahita ndabona apfuye neza burundu ndabona mbona bahita bamusubiye amazi sindi baragenda bise mbona bahita garutse ubuzima mbona bahita arapfuye neza cyane ariko ndabona hagati aho ngaho mbona bahita rwose bigenze neza eyibare toke kabo অনেক দিন তাজা রক্ত খাইনি নতুন তাজ মাছি মেজে গুতে আর কন্দাব না হানো কাপেসা নামো না চিস কোয়ানি হানো আর কেসি নুকব যা জেন চেপিতে আর কোনো কিছু কথা আমি বুঝি বেজে মুজা দাদা তো আঙ্গারি সারি কাজ কুয়েছে দেবানো বা সোরা মানি বা বানো বা হুঙ্গু কুম্ভে ও কবা বিভুকা কাজ কুয়েছে দানো কুমুগান্দে বিতা রুদম রাজি চাতু গিরাম হাজা হাজা রুদম রাজি বলে উঠে মাছ আজ তুমি চিনো মাহিয়ে মাহিয়ে uko mubibona njyewe nazanye umusore wanjye nta n'umwe wamuhaga amahirwe ariko ubonye ko akinnye na finali yose arayirangije nubwo tudatwamenya ngo ninde watsinze ariko se urumva ko yatsinze natsinda wowe urabyakira ute muri wowe urumva ibyishimo bimeze bite umusore wanjye ndabizi neza yatsinze njye arahagararira afurika yose tuzajya no mu burayi hose n'ubushinwa tuzabatsinda haya haya kuba se hari umushinwa imbere yawe wenda ukaba wamukubiza ishoti ukamukubita ukamuzoneza muri zanga weyi urabyumva ute urifata gute yewe natsinze n'umushinwa rwose namutsindiye ahangaha gusa ikigaragara umushinwa yarakaye sinze kamara mwegere umve uko wabivugaho haya wagira icyo dutangariza ku bijyanye n'ino match ukuntu uyibonye njyewe birambabaje kuko ntabwo ariko natekerezaga baransebeje none se urabona se niyo yabatsinzwe mu muhe buryo nyine wowe urumva atamubereye cyangwa se wenda ikibuga cya kimwe watubwiye ukuntu wowe wabibonye batwibye bishobora kuba tutatsinze ahubwo ari cyo kigabo cya ndose none se yabakomeza gute ko numva atangiye kwita shiri ndansinzi ko umugane n'umushinwa bahuza reka tujye ku muhande rw'abajaji hano rwose kuko ibintu byabaye kuri stade food processing birakomeye cyane reka twatake ku ruhande rw'abajaji ndabona hano umujaji afite impano idasanzwe cyane sinzi ngo atsinde ndeko ndabona mbona bihita yanda rwose yabaye none wajya ni niy'ababuranyi yabyinde cyane cyane mana we yegida reka twegeye ku ruhande rwa munabita tugire icyo tubwira hano munabita wowe wabibonye gute yuko nabibonye ibi biryo byatumye nsindwa nk'uko nababwiye namenyere ngiye kumuhera mu muvure naryaga ibiro senkani by'ibirayi ariko uyu munsi ndatsinzwe none se munabita impamvu yo gutsindwa wabibonye ko ari iyihe
nuko ari mu kiga byose wabiteye kuko uyu muntu yabanje kunyira kwa mukiga kandi kwa mukiga aba maroze reka hano ku kibuga rero tujye kwakira umujaji dutangariza umuntu watsinze sindi ngo ninde watsinze nubwo na amaso yacu ari byo bazego twumva umujaji uko abivugane watsinze mutangaza jewe rero narebye neza kandi ngiye natanze igihe nange ni igihe mbona tabera cyo kuno nabibonye eh n'uyu nguyu watsinze Come at your food to our tea. I know those are shortage in the one and the Chibuya. You tell me, Captain Jerry, Captain City Government, and if it is. They cut to the very shortage in the edition of Ginch and Jitagaza. It's in Yamakuru Chachuano. The planet's a charity, the China Guru's Conar Mutsin, the wound in Jen and I will be in very much. You could have put the burgers, the Sandu Kuria, which is just we got Sharon Kurgo, Jen and Nana Gango, Musakumbaza of Yachis, Hogan Yabia Musakumbaza, which is say, what we James City. Now I'm going with Jen to be rocked down this car and very concert movie, which goes to young Monkumangana. Let's see the Yakuran and see the Africa, see the way Spanish was happy still, so they would send it in the room, Barero, Yari Championa, Ronnie Bash, you could see the new Ungu, you need to go, no Ningunda Muna, the Waparku, when you conjure Murenzo. Hi, Chena, Shimar goes, Sinuko, Iman, Amma, and then in the Kurushavan. Aya, aya, Mugishi, Mugishi, George Ramakuishiman, no, yeah. Well, George ati impano niyo mwayireka ariko nago yasiga impano reka bayimuhereza hano George impano yakaba yifashe arishimo byinshi cyane ndabona n'abakire batugomba kuza tuka ndabona n'abantu ndabona n'abantu ndabona George na bose basirimba impano gikomeye cyane ndabona kabisa George Jorge já vira a bolsa de Sanoma, até tinha uma tia, mas depois não manda nem direita. Dá bom na bolsa pra chimar, não. Jorge já começa a cupina nessa chaneita, onde a chane. O mochila te decanja com o Hane Mugana Chichuan e Hano. Dá bom na bolsa do Kuru, mesmo Mugande, Sindigi mano ya die ari ko ndabona bashobaye kubyina ndabona Jorge yatangiye gukana guzwa ndabona Jorge yatangiye gukana guzwa ati boss impano yanye muyishije ndi mu rukweto hano cyane rwose ndabona seka n'umushimwa kamushaka mu misatsi y'abashobaye ngiye bamaye iki hano ndabona Jorge yatinge ndakwica boss kuko nago ndahari ndagiye mana ati mera chifu ni kiye ndabona kabye boss ndabona boss Hallelujah!